Wabacitse. Morata warabuze ati: "Reka ngerageze ndebe yuko nakaraga baro." Yenda umuzamu ikaba yamukubita ikerekeza mu izamu. Hari ukuntu utera baro hagati y'amaguru, baro igakubita kuri godiyo y'umuzamu yinjiramo, ariko umuzamu arawureka, bakuramo Enesiri, bazana undi rutayizamu kugira ngo abafashe. Hey. We wakoraga muri amamese manini manini, Musenyeri yimanukiye. Zimwe za tari Musenyeri yaje. Mushuti wawe. Ibyo byose by'icyotezo ntabwo bapfa kubikora muri misa za buri munsi, muri mese zikomeye cyane z'iminsi mikuru, Noheli gutyo, za Pasika gutyo, ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko Izo ngizo nizo wabaga wamanutse. Cyane. Meze Kabisa. neza cyane. Cyane. Izi mese ntoya ntoya, waba ufite abandi bana bagomba kuza Habaga hari abandi kuhangana nazo. Bapeti nyine bari aho ngaho. Gake gake ku magara. Cyane. Amagara rendez-vous niyo wakinaga, wari umeze nka CR7 muri Champions League, amajoro yo kuwa kabiri no kuwa gatatu. Wigaragaza hatari. Cyane. Kabisa. Ngo abakristo gatolika bari mu gihe cya diveni. Cya diveni rero kimara ibyumweru 4, kiba cyibutsa gutegereza Umukiza bishimye, bambaza kandi bihana kugira ngo avukire mu mitima yabo. Abantu rero rwose bari muri adiventi, twizera ko bakomeza kugira ibihe byiza cyane no gukomeza kwitwararika no kwitwara neza muri iki gihe cya adiventi, kugira ngo umwana Yezu azavuke rwose imitima yacu yera, azadusangane imitima yera. Akaba rero ari uko bimeze. Mushiki wawe muri Amerika nta kintu yari yakubwira se? Umuwuhe muvandimwe? Ahubwo ndi kuvugana na Jimmy wo muri Canada, undi Ontario. Papa b'abahungu. Yanyohereje agafoto, ambwira ati: "Ubu nsubiye muri Amerika." Ndabona yanyohereza icyapa, ambwira ati: "Welcome to USA, Pure Michigan," yaho yinjiriye. Pure Michigan. Icyapa Pure niko, Pure. niko cyanditseho. Aba ni kuri border ya Canada na Amerika. Ambwira Pure ati Michigan. Ambwira ati: "Tuba turabumva." Welcome to USA, Pure Michigan. Ariko ni iterabwoba ry'umunyamerika, nabaye ngo umunyamerika azanyica. Pure Michigan, Michigan ya nyayo iri pure itavangiye. Cyane rwose. Yuzuye. Avuga ati: "Wahageze naho." Hanyuma undi muvandimwe watubwiraga ati: "Kabisa nizere ko mumeze neza," akaba ari Uwizeyimana Bonaventure. Uyu Uwizeyimana Bonaventure we akaba mumuzi cyane mu mukino wo gusiganwa ku magare. Nawe ubu yibereye muri Amerika, asigaye abana na Mugisha Samuel. Nawe arambwira ati: "Kabisa mba mbumva." Ubu bafite saa 5:41. Ambwira ati: "Ubu turi saa 5:41 z'amanywa," ati: "Ndabumva." Rero we aba ahantu hitwa Portland muri state ya Maine. Ubwo rero Uwizeyimana Bona tumusuhuza cyane n'aho bari kumwe, twizera ko.